Igitabo cy'ibyahishuriwe Yohani Intumwa Mutagatifu. Umutwe wa mbere. Ibyahishuwe na Yezu Kristo. Imana yarabimuhaye kugira ngo yereke abagaragu bayo ibigomba kuba bidatinze. Nuko yohereza umumarayika wayo ngo abimenyeshe Yohani umugaragu wayo, ari nawe wahamije ko ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana n'ubuhamya bwa Yezu Kristo. Arahirwa usoma kimwe n'abatega amatwi amagambo y'ubu buhanuzi bagakurikiza ibyanditswemo, kuko igihe cyegereje. Njyewe Yohani, kuri za kiliziya ndwi zo muri Aziya, nimugire neza n'amahoro bituruka kuri wa wundi uriho, uwahozeho kandi ugiye kuza, bigaturuka no kuri roho ndwi zihagaze imbere y'intebe ye y'ubwami, no kuri Yezu Kristo umuhamya w'indahemuka, umuvuka mbere mu bapfuye n'umugenga w'abami bo ku isi. Koko Kristo aradukunda, yadukijije ibyaha akoresheje amaraso ye, maze atugira ihanga rya cyami n'abaherezabitambo, kugira ngo dukorere Imana se. Naharirwe rero ikuzo n'ububasha, uko ibihe bihora bisimbura n'iteka. Amen. Nguyu araje rwagati mu bicu, maze icyitwa ijisho cyose kizamubone, ndetse n'abamuhinguranyije. Imiryango yose y'isi izajya mu cyunamo ku mpamvu ye. Nibyo koko. Amen. Ni njyewe Alufa na Omega, intangiriro n'iherezo, uwo ni Nyagasani Imana ubivuga, uriho, uwahozeho kandi ugiye kuza, umushobora byose. Njyewe Yohani, umuvandimwe wanyu na mugenzi wanyu musangiye amagorwa, ubwami n'ubwiyumanganye muri Yezu, nari ndi mu kirwa cya Patimosi ku mpamvu y'ijambo ry'Imana n'iy'ubuhamya bwa Yezu. Nuko ku munsi wa Nyagasani ntwarwa na roho w'Imana, maze numva inyuma yanjye ijwi riranguruye nk'iry'akarumbeti rigira riti, ibyo ubona ubyandike mu gitabo, maze ubyoherereze izi kiliziya uko ari indwi: iya Efezi, iya Simirina, iya Perigamo, iya Tiyatira, iya Saridi, iya Filadelifi n'iya Lawodiseya. Ubwo ndahindukira kugira ngo ndebe iryo jwi ryamvugishaga, maze nkebutse mbona amatara 7 ya zahabu, kandi mbona rwagati muri ayo matara umeze nk'umwana w'umuntu. Yari yambaye ikanzu ndende, akindikije umukandara wa zahabu, naho umutwe we n'imisatsi ye byarereranaga nk'ubwoya bw'intama y'umweru, mbese nk'urubura, n'amaso yarabya nk'umuriro ugurumana. Ibirenge bye byasaga n'umuringa w'agaciro gakomeye watunganyirijwe mu ruganda, naho ijwi rye ari nk'inyanja isuma. Mu kiganza cy'iburyo afashe inyenyeri 7, mu kanwa ke hagasohoka inkota ityaye, agasohoka inkota ityaje amugi yombi. Uruhanga rwe rwarabengeranaga boshye izuba ry'amanywa y'ihangu. Ngo mukubita amaso ngwa ku birenge bye nk'uwapfuye, ariko anshyiraho ikiganza cy'iburyo avuga ati, witinya, ni njye wibanze n'uw'imperuka kandi n'uriho. Narapfuye, none dore ndi muzima, uko ibihe bihora bisimbura n'iteka, mfite imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. None rero andika ibyo wabonye,
ibiriho n'ibigomba kuzaba hanyuma. Naho ku byerekeye inyenyeri 7 wabonye mu kiganza cyanjye cy'iburyo n'amatara 7 ya zahabu, dore icyo bisobanura. Inyenyeri 7 ni abamarayika ba kiliziya 7, naho amatara 7 akaba nyine izo kiliziya uko ari 7. Umutwe wa 2. Andiki umumarayika wa kiliziya ya Efezi utufashe inyenyeri 7 mu kiganza cy'iburyo, akagenda rwagati mu matara 7 ya zahabu, aravuga ati, ibikorwa byawe, umuruho wawe n'ubwiyumanganye bwawe ndabizi, kimwe nuko utashobora kwihanganira abagome. Wagerageje abiyitaga intumwa kandi atarizo, maze usanga ari ababeshyi. Ufite ubwiyumanganye koko, warababaye ku mpamvu y'izina ryanjye, kandi ntiwacika intege. Nyamara mfite icyo nkugayaho, nuko utakinkunda nka mbere. Ibuka rero aho wahanantutse ukagwa, gira wisubireho kandi ukore ibikorwa nk'ibya mbere. Naho ubundi ngiye kuza, maze niba utisubiyeho, nzakura itara ryawe mu mwanya waryo. Nyamara hari icyo ngushima, nuko wanga ibikorwa by'Abanikolayi, nkuko nanjye ubwanjye mbyanga. Ufite amatwi arumva icyo Roho abwira za kiliziya. Uzatsinda, nzamuha kurya ku giti cy'ubugingo kiri mu busitani bw'Imana. Andikira umumarayika wa kiliziya y'i Simirina, utuwibanze n'uw'imperuka, wa undi wapfuye none akaba ari muzima, aravuga ati, nzi neza amagorwa yawe n'ubukene bwawe, nyamara uri umukungugu, kandi nzi ko uvugwa nabi n'abiyita Abayahudi. Ntabwo ari bo rero, ahubwo n'ikoraniro rya nyakibi. Ntutinye ibigiye kukubabaza, dore se kibagiye kukujugunya mu buroko, bamwe muri mwe, kugira ngo bagerageze, maze muzagire amagorwa y'iminsi 10. Uraba indahemuka kugeza ku rupfu, maze nzakwambika ikamba ry'ubugingo. Ufite amatwi arumve icyo Roho abwira za kiliziya. Uzatsinda ntabwo azigera ababazwa n'urupfu rwa kabiri. Andikira umumarayika wa kiliziya y'i Perigamo, uti, wa wundi ufite inkota ityaje amugi yombi, aravuga ati, nzi neza aho utuye, niho hari intebe ya Sekibi. Ariko kandi wakomeje kwizirika ku izina ryanjye, ntiwanyihakana, kabone no mu gihe cya Antipasi, umugaragu wanjye udahemuka, wiciwe iwanyu aho Sekibi atuye. Nyamara mfite icyo nkugayaho, nuko iwawe hari bamwe bakihambira ku nyigisho za Balamu, wa wundi wagiraga inama Baraki ngo ashuke Abayisiraheli ngo barye inyama zatuwe ibigirwamana, kandi ngo bohoke mu buhabara. Iwawe nanone hari abakihambira ku nyigisho z'Abanikolayi. Gira wisubireho rero, bitayabaye ibyo ngiye kuza bidatinze, maze mbarwanya n'inkota y'akanwa kanjye. Ufite amatwi arumva icyo Roho abwira za kiliziya. Uzatsinda nzamuha manu yahishwe, muha akabuye kererana, kandi kuri ako kabuye hazaba handitseho izina rishya ritagira undi urizi uretse urihawe.
andikira umumarayika wa kiliziya y'i Tiyatira uti umwana w'Imana wa wundi ufite amaso arabya nk'umuriro ugurumana n'ibirenge bisa n'umuringa w'agaciro gakomeye, aravuga ati nzi neza ibikorwa byawe, urukundo rwawe, ukwemera kwawe, ukwitangira abandi kwawe n'ubwiyumanganye bwawe. Ibikorwa byawe biheruka bishumbije ibya mbere ubwinshi. Nyamara mfite icyo nkugayaho, nuko worohera Yezabeli, uwo mugore wita umuhanuzikazi, maze akayobya abagaragu banjye, abigisha kohoka mu buhabara no kurya inyama zatuwe ibigirwamana. Namuhaye igihe kugira ngo yisubireho, ariko ntashaka kwisubiraho ngo areke ubuhabara bwe. None dore ngiye kumujugunya ku buriri bw'amagorwa akaze, we na bagenzi be bafatanije ubuhabara, keretse niba bisubiyeho bakareka ibyo bikorwa byabo. Abana be nzabagabiza urupfu, maze kiliziya zose zimenye ko ari njyewe usesengura imitima n'impyiko, kandi ko nzitura buri wese nkurikije ibikorwa bye. Ariko kandi mbibabwire, mwebwe ab'i Tiyatira mutigeze muyoboka iryo dini, ntimunamenye ibyo bita amabanga ya Sekibi, sinzabagerekaho undi mutwaro. Gusa rero ibyo mutunze mubikomereho kugeza igihe nzazira. Uzatsinda akazaba yarakomeje kugenza uko nshaka kugeza ku ndunduro, nzamuha ububasha ku mahanga, ayategekesha inkoni y'icyuma, ayajanjagure nk'umena ibibindi by'ibumba. Mbese nk'uko nanjye ubwo bubasha nabuhawe na Data, kandi nzamuha n'inyenyeri yo mu rukerera. Ufite amatwi arumve icyo Roho abwira za kiliziya. Umutwe wa gatatu, ibaruwa yandikiwe kiliziya y'i Saridi. Andikira umumarayika wa kiliziya y'i Saridi uti wa wundi ufite roho ndwi z'Imana n'inyenyeri ndwi, aravuga ati nzi neza ibikorwa byawe. Bavuga kuri muzima, nyamara warapfuye. Bamaso kandi ukomeze abasigaye benda gupfa, kuko nasanze ibikorwa byawe bitaboneye imbere y'Imana yanjye. Ibuka rero ibyo wahawe n'ibyo wumvise, ubikomereho kandi wisubireho. Naho niba utabaye maso, ngiye kuza nk'umujura, kandi ntuzamenye igihe nzazira ngutunguye. Nyamara aho i Saridi uhafite abantu bakeya batanduje imyambaro yabo. Aba nibo tuzajyana bambaye imyambaro yererana, kuko babikwiriye. Bityo uzatsinda nawe azambara imyambaro yererana. Sinzasibanganya izina rye mu gitabo cy'ubugingo, kandi nzamwishingira imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Ufite amatwi arumve icyo Roho abwira za kiliziya. Andikira umumarayika wa kiliziya y'i Filadelfi uti nyir'ubutagatifu na munyakuri, wa wundi ufite urufunguzo rw'inzu ya Dawudi, yakingura ntihagire n'umwe washobora gukinga, yakinga ntihagire n'umwe ubasha gukingura, aravuze ati nzi neza ibikorwa byawe. Dore nshyize imbere yawe umuryango ukinguye, utagira n'umwe wabasha kuwukinga. Ufite imbaraga nke,
nyamara washoboye gukomera ku ijambo ryanjye kandi ntiwihakana izina ryanjye. Ngaha nkweguriye abantu bo mu ikoraniro rya Sekibi, ba bandi biyita Abayahudi kandi atari bo, kuko ari ababeshyi. Dore ngiye gutuma baza kugupfukamira kandi bemeye ko ngukunda, kubera ko wakomeye ku ijambo ryanjye ubigiranye ubwiyumanganye. Nanjye nzagukomeraho igihe cy'amagorwa agiye kugwirira isi yose, akazabera ikigeragezo abatuye isi. Ngaha ndaje bidatinze, komera ku byo utunze, hato hatagira ugutwara ikamba. Uzatsinda nzamugira inkingi mu ngoro y'Imana yanjye, kandi ntazigera ayisohokamo bibaho. Maze mwandikeho izina ry'Imana yanjye hamwe n'izina ry'umurwa w'Imana yanjye, ari wo Yerusalemu nshya imanutse mu ijuru iva ku Mana, ndetse mwandikeho n'izina ryanjye rishya. Ufite amatwi arumve icyo Roho abwira za kiliziya. Andikira umumarayika wa kiliziya y'i Laodiseya uti: Amen, umuhamya udahemuka kandi nyakuri, ishingiro ry'ibyaremwe n'Imana, aravuga ati: nzi neza ibikorwa byawe, ntukonje kandi ntunashyushye. Iyaba nibura wari ukonje cyangwa se ushyushye. None rero ubwo uri akazuyazi, ukaba udakonje kandi udashyushye, ngiye kukuruka uve mu kanwa kanjye, kubera ko wibwira uti ndi umukire, ndakungahaye, ntacyo nkennye, maze ntumenye ko uri umunyabyago, imbabare, umukene, impumyi n'umutumbuze. Njye nkugira inama yo kumpahaho zahabu yayungurujwe umuriro, kugira ngo wikungahaze. Umpaheho n'imyambaro yererana, kugira ngo wambare, maze ubwambure bwawe bwoye kugaragara. Ugure n'umuti wo gusiga ku maso yawe, maze wongere ubone. Njyewe habo nkunda ndabacyaha kandi nkabakosora. None rero shishikara kandi wisubireho. Dore mpagaze ku muryango ndiho ndakomanga, nihagira uwumva ijwi ryanjye akankingurira, nzinjira iwe, nsangire nawe, nawe asangire nanjye. Uzatsinda nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, mbese nk'uko nanjye natsinze, maze nkajya kwicarana na Data ku ntebe y'ubwami. Ufite amatwi arumva icyo Roho abwira za kiliziya. Umutwe wa 4. Nyuma y'ibyo ndareba, mbona irembo rikinguye mu ijuru, maze ijwi rimeze nk'akarumbeti nari numvise mbere rirambwira riti: zamuka uze hano, maze nkwereke ibigomba kuba hanyuma y'ibingibi. Ako kanya ntwarwa na Roho w'Imana, maze mbona intebe y'ubwami y'Imana iteretse mu ijuru, kandi ikagira n'uyicayeho. Wari uyicayeho yabengeranaga nk'ibuye rya yashipi na sarudoni. Intebe y'ubwami izengurutswe n'umukororombya urabagirana nk'ibuye ry'agaciro gakomeye. Intebe 24 zari zikikije intebe y'ubwami,
zicayeho abakambwe 24 bambaye ibyererana kandi batamirije amakamba ya zahabu ku mutwe wabo. Mu ntebe y'ubwami hasohokaga imirabyo, amajwi n'inkuba. Amatara 7 yakiranaga imbere y'intebe y'ubwami, arizo roho ndwi z'Imana. Imbere y'intebe y'ubwami hakaba inyanja isa n'ikirahure kibonerana. Hagati y'intebe y'ubwami n'ibiyikikije hari ibinyabuzima 4 byuzuyeho amaso imbere n'inyuma. Ikinyabuzima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri kigasa n'ikimasa, icya gatatu kikagira uruhanga nk'urw'umuntu, naho icya kane kigasa na kagoma iguruka. Buri kinyamuzima muri ibyo uko ari 4 cyari gifite amababa 6 yuzuyeho amaso imbere n'inyuma. Ntibyahwemaga kuririmba amanywa n'ijoro bigira biti, Nyir'ubutagatifu, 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 ni Nyagasani Imana umushobora byose, wahozeho, uriho kandi ugiye kuza. Uko ibyo binyabuzima byahaga ikuzo n'icyubahiro kandi binashimira wicaye ku ntebe y'ubwami uriho, uko ibihe bizahora bisimburana iteka, abakambwe 24 bari bapfukamye imbere y'uwicaye ku ntebe y'ubwami, basenguriho uko ibihe bihora bisimburana iteka, bakanaga amakamba yabo imbere y'intebe y'ubwami bavuga bati, Nyagasani Imana yacu, ukwiriye guharirwa ikuzo, icyubahiro n'ububasha, kuko ari wowe waremye ibintu byose, washatse ko bibaho maze biraremwa. Umutwe wa 5. Nuko mu kiganza cy'iburyo cy'uwicaye ku ntebe y'ubwami mpabona igitabo cyanditsweho imbere n'inyuma, gifungishije za kashe ndwi. Mbona umumarayika w'igihangange wamamazaga mu ijwi riranguruye ati, ninde ukwiriye guhambura za kashe akabumbura igitabo? Ariko ari mu ijuru, ari ku isi, ari n'ikuzimu, ntihagira n'umwe uboneka washobora kubumbura igitabo cyangwa kukirebamo. Nuko ndarira cyane kubera ko nta n'umwe ubonetse waba akwiriye kubumbura igitabo cyangwa kukirebamo. Ariko umwe muri babakambwe arambwira ati, wirira, dore intare yo mu muryango wa Dawudi, inkomoko ya Dawudi, yaratsinze, niwe uzahambura igitabo, ahambure n'ikashe zacyo uko ari 7. Nuko mbona ntama ameze nk'uwishwe ahagaze hagati y'intebe y'ubwami, akikijwe na bya binyabuzima 4 n'abakambwe. Yari afite amahembe 7 n'amaso 7, arizo za roho z'Imana zoherejwe ku isi hose. Ahera ko araza kugira ngo yakire igitabo cyari mu kiganza cy'iburyo cy'uwicaye ku ntebe y'ubwami. Ngo amare kwakira igitabo, bya binyabuzima 4 n'abakambwe 24 bapfukama imbere ya ntama. Buri wese yari afite inanga n'ibyotezo bya zahabu byuzuyemo imibavu, ariyo masengesho y'abatagatifu. Baririmba indirimbo nshya bavuga batukwiriye guhabwa igitabo no guhambura ikashe zigifunze, kuko wishwe, maze kubw'amaraso yawe ugacungurira Imana abantu bo mu miryango yose, mu ndimi zose, mu bihugu byose no mu mahanga yose, maze ukabagira ingoma n'abaherezabitambo b'Imana yacu, maze bakazima ingoma ku isi. Nuko ngo ndebe, numva ijwi ry'abamarayika batabarika
bakikije intebe y'ubwami na bya binyabuzima n'abakambwe. Bari ibihumbi n'ibihumbi, amagana n'amagana, bakavuga mu ijwi riranguruye bati umwana w'Imana watambwe akwiriye guharirwa ububasha, ubutunzi n'ubuhanga, imbaraga n'icyubahiro, ikuzo n'ibisingizo. Maze icyitwa ikiremwa cyose, ari mu ijuru, ari ku isi, ari ikuzimu, ari no mu nyanja, mbese ibyaremwe byose bihari, mbyumva bivuga biti ibisingizo n'icyubahiro, ikuzo n'ububasha n'ibyo wicaye ku ntebe y'ubwami na ntama, uko ibihe bizahora bisimburana iteka. Naho bya binyabuzima bine bigasubiza biti amen. Babakambwe nabo barapfukama barasenga. Umutwe wa 6. Hanyuma mbona ntama ahambuye iya mbere muri za kashe ndwi. Numva icya mbere muri bya binyabuzima giteye hejuru mu ijwi nk'iry'inkuba kiti ngwino. Ngo ndebe mbona ifarasi y'umweru, wari uyicayeho afite umuheto, nuko ahabwa ikamba, maze agenda ari umutsinzi, kandi ngo azahore atsinda. Igihe ahambuye ikashe ya kabiri, numva ikinyabuzima cya kabiri giteye hejuru kiti ngwino. Maze hasohoka indi farasi itukura nk'umuriro, wari uyicayeho ahabwa ububasha bwo gutsemba amahoro ku isi, kugira ngo abantu bamarane. Nuko ahabwa inkota ndende cyane. Igihe ahambuye ikashe ya gatatu, numva ikinyabuzima cya gatatu giteye hejuru kiti ngwino. Ndebye mbona ifarasi y'umukara, uyicayeho afite umunzani mu kiganza. Nuko numva rwagati muri bya binyabuzima bine ikintu kimeze nk'ijwi ryavugaga riti idenari imwe ku ndengo y'ingano n'indengo 3 z'ingano za bushoki ku idenari imwe, naho amavuta na divayi ibyo ntubikoreho. Nuko igihe ahambuye ikashe ya 4, numva ikinyabuzima cya 4 giteye hejuru kiti ngwino. Maze ndebye mbona ifarasi isa n'icyatsi, wari uyicayeho bamwitaga Rupfu, kandi na kuzimu yaramukurikiye. Nuko bahabwa ububasha ku gice cya 4 cy'isi ngo bagitsembeshe inkota, inzara, urupfu n'inyamaswa z'inkazi zo ku isi. Igihe ahambuye ikashe ya 5, mbona munsi y'urutambiro roho z'abishwe bahowe ijambo ry'Imana n'ubuhamya batanze. Bavugaga mu ijwi riranguruye bati Nyagasani nyir'ubutagatifu na nyir'ukuri, uzahereza he kudacira urubanza abatuye isi no guhorera amaso no guhorera amaraso bamennye? Nyagasani nyir'ubutagatifu na nyir'ukuri, uzahereza he kudacira urubanza abatuye isi no guhorera amaraso bamennye? Nuko buri wese muri bo ahabwa ikanzu yererana, kandi basabwa kuba bihanganye igihe gito, kugeza ubwo umubare wa bagenzi babo n'abavandimwe babo bagiye gupfa rumwe uzuzurira. Hanyuma mbona ahambuye ikashe ya 6, maze haba umutingito w'isi ukaze cyane, izuba ririjima
nk'umwenda wirabura, n'ukwezi uko kwakabaye guhinduka amaraso. Inyenyeri zo ku ijuru zirahanantuka zigwa ku isi, boshye imbuto mbisi z'umutini zihungabanyijwe n'umuyaga w'inkubi. Ijuru riribumba nk'igitabo bazinze, imisozi yose n'ibirwa bitirimuka mu mwanya wabyo. Abami b'isi, abatware, abagaba b'ingabo, abakire n'ibikomerezwa, abacakara n'abantu bigenga, bose bihisha mu buvumo no mu masenga yo mu gasozi. Bakabwira imisozi n'ibitare bati nimutwubarare hejuru, muduhishe uruhanga rw'uwicaye ku ntebe y'ubwami na kure y'uburakari bwa ntama. Koko rero umunsi ukomeye w'uburakari bwe wageze, ninde noneho uzabasha kuwurokoka? Umutwe wa 7. Nyuma y'ibyo mbona abamarayika 4 bahagaze mu mpande enye z'isi. Bari bakumiriye imiyaga 4 yo ku isi, kugira ngo hatagira umuyaga uhuhera ku isi, ku nyanja cyangwa se ku giti na kimwe. Nuko ndongera mbona undi mumarayika uzamuka ajya iburasirazuba, afite ikashe y'Imana nzima. Avuga mu ijwi riranguruye, abwira ba bamarayika 4 bari bahawe ububasha bwo kugirira nabi isi n'inyanja, ati muririnde kugirira nabi isi, inyanja cyangwa ibiti, mbere yuko turangiza gushyira ikimenyetso ku gahanga k'abagaragu b'Imana yacu. Nuko numva umubare w'abashyizweho ikimenyetso, abantu 144,000 bo mu miryango yose y'Abayisiraheli. Abo mu muryango wa Yuda, abantu 12,000 bashyizweho ikimenyetso. Abo mu muryango wa Rubeni, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Gadi, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Sheri, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Nefutali, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Manase, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Simewoni, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Levi, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Isakari, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Zabuloni, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Yozefu, abantu 12,000. Abo mu muryango wa Benyamini, abantu 12,000 bashyizweho ikimenyetso. Nyuma y'ibyo mbona imbaga nyamwinshi y'abantu umuntu atashobora kubarura, iturutse mu mahanga yose, mu miryango yose, mu bihugu byose no mu ndimi zose. Bari bahagaze imbere y'intebe y'ubwami n'imbere ya ntama, bambaye amakanzu yererana kandi bafashe imikindo mu ntoki. Bakavuga mu ijwi riranguruye bati ubucunguzi n'ubw'Imana yacu yicaye ku ntebe y'ubwami bukaba n'ubwa ntama. Nuko abamarayika bose bari bakikije intebe y'ubwami hamwe n'ababakwambwe na bya binyabuzima 4 bagwa bubitse uruhanga ku butaka imbere y'intebe y'ubwami, maze basenga Imana bavuga bati amen. Ibisingizo, ikuzo, ubuhanga, ishimwe, icyubahiro, imbaraga n'ububasha n'iby'Imana yacu, uko ibihe bizahora bisimburana iteka, amen. Ubwo mu bakambwe afata ijambo maze arambaza ati aba bantu bambaye amakanzu yererana
ni bande kandi baturutse he? Ndamusubiza nti shobuja niwe wabimenye. Nawe arambwira ati aba bantu bavuye mu magorwa akaze, bamesha amakanzu yabo bayezereza mu maraso ya ntama, niyo mpamvu bahagaze imbere y'intebe y'ubwami y'Imana bakayiha icyubahiro amanywa nijoro mu ngoro yayo, maze uwicaye ku ntebe y'ubwami akazabugamisha mu ihema rye. Ntibazasonza ukundi kandi ntibazagira inyota ukundi, ndetse n'izuba n'icyorezo cyaryo ntibizabageraho ukundi, kuko ntama uri rwagati y'ubwami azababera umushumba, akazabashora ku mariba y'amazi y'ubugingo. Nuko Imana ikazahanagura icyitwa amarira cyose ku maso yabo. Umutwe wa 8. Igihe ahambuye ikashe ya 7, mw'ijuru haratuza bimara nk'igice cy'isaha. Nuko mbona abamarayika 7 bahagaze imbere y'Imana, bahabwa uturumbeti 7. Undi mumarayika araza ahagarara iruhande rw'urutambiro, afite icyotezo cya zahabu, maze ahabwa imibavu myinshi kugira ngo ayiture hamwe n'amasengesho y'abatagatifu bose ku rutambiro rwa zahabu ruri imbere y'intebe y'ubwami. Umwotsi w'imibavu wacumbekeraga mu kiganza cy'uwo mumarayika uzamuka imbere y'Imana hamwe n'amasengesho y'abatagatifu. Nuko umumarayika afata icyotezo acyuzuzamo umuriro arahuye ku rutambiro, maze awumena ku isi. Ubwo haba imihindagano nk'iy'inkuba, urusaku, imirabyo n'umutingito w'isi. Noneho b'abamarayika 7 bari bafite uturumbeti 7 bitegura kutuvuza. Uwa mbere ngo avuze akarumbeti ke, urubura n'umuriro uvanze n'amaraso bigwa ku isi, maze igice cya 3 cy'isi kirashya, n'igice cya 3 cy'ibiti kirashya, n'ibimera byose birakongoka. Umumarayika wa 2 nawe avuza akarumbeti ke. Nuko ikintu kimeze nk'umusozi munini ugurumana kiroha mu nyanja, maze igice cya 3 cy'inyanja gihinduka amaraso. Igice cya 3 cy'ibiremwa biba mu nyanja kirapfa, n'igice cya 3 cy'amato kirasenyuka. Hanyuma umumarayika wa 3 avuza akarumbeti ke, nuko inyenyeri nini cyane ihanantuka mu ijuru igurumana nk'ifumba y'umuriro, igwira igice cya 3 cy'inzuzi no ku masoko y'amazi. Iyo nyenyeri yitwaga Ndurwe. Nuko igice cya 3 cy'amazi gihinduka indurwe, kandi abantu benshi barapfa kubera amazi yari yakarishye. Umumarayika wa 4 nawe avuza akarumbeti ke. Nuko igice cya 3 cy'izuba, igice cya 3 cy'ukwezi, igice cya 3 cy'inyenyeri birakobana, kimwe cya 3 cyabyo kirijima, ku buryo amanywa yatakaje igice cya 3 cy'umucyo, nijoro bikaba bityo. Nuko ndebye numva ijwi rya kagoma yatambaga hejuru cyane mu kirere risakuza riti, mwiyimbire, mwiyimbire, mwiyimbire abatuye isi ku mpamvu y'umworomo w'uturumbeti tw'abamarayika 3 bagomba kongera kuvuza.
umutwe wa 9. Nuko umumarayika wa 5 ahera ko avuza akarumbeti ke, maze mbona inyenyeri ihanantutse ku ijuru yituye ku isi, ihabwa urufunguzo rw'inyenga. Iyo nyenyeri ikinguye inyenga, hacucumukamo umwotsi umeze nk'uwo mu itanura rinini, maze izuba n'ikirere birijima. Nuko muri uwo mwotsi hasohokamo inzige zikwira ku isi, zihabwa ububasha nk'ubwa za manyenga zo ku isi, ariko zibuzwa kugira icyatsi cyo ku isi zikoraho, ku kimera cyose cyangwa ku giti icyo ari cyo cyose, keretse gusa ku bantu badafite ku gahanga ikashe y'Imana. Icyakora ntizahabwa uruhushya rwo kubica, ahubwo zemererwa gusa kubababaza amezi 5 yose. Ububabare bw'urumwe n'inzige bukababaza nk'ubwa manyenga yirumye umuntu. Muri iyo minsi rero abantu bazashakashaka urupfu ariko barubure, bazifuza gupfa ariko urupfu rubahunge. Izo nzige zari zimeze nk'amafarasi yambariye urugamba, zikagira ku mitwe yazo ibintu bimeze nk'amakamba ya zahabu, naho mu maso hazo hagasa n'aho abantu. Zari zifite imisatsi nk'iy'abagore, amenyo yazo ari nk'ay'intare. Zari zimeze kandi nk'izambaye umwambaro w'icyuma, urusaku rw'amababa yazo ari nk'urw'amagare akururwa n'amafarasi menshi yirukagana urugamba. Zikagira imirizo nk'iya za manyenga, ikabamo imbori, kandi muri iyo mirizo hakabamo n'ububasha bwo kugirira nabi abantu mu mezi 5 yose. Umwami wazo akaba umumarayika w'ikuzimu, mu Giheburayi akitwa Abadoni, naho mu Kigereki akitwa Apoliyoni. Icyago cya mbere kirarangiye. Dore rero ibyago bibiri nabyo bikurikiyeho. Nuko umumarayika wa 6 avuza akarumbeti ke, nuko ijwi riturutse mu mahembe y'urutambiro rwa zahabu ruri imbere y'Imana. Numva ijwi riturutse mu mahembe y'urutambiro rwa zahabu ruri imbere y'Imana, byabwiraga umumarayika wa 6 wari ufite akarumbeti, ritirekura abamarayika 4 baboheye ku ruzi rwa Efurati. Nuko arekura abamarayika 4 bari biteguye bategereje iyo saha. Uwo munsi, uko kwezi n'uwo mwaka bagombaga kwica igice cya 3 cy'abantu. Umubare w'ingabo zarwaniraga ku mafarasi ni 1,000 n'uduhumbagiza ukubye 2. Niwo mubare wabo numvise. Dore uko nabonye mwibonekerwa ryanjye amafarasi n'abayagendaho. Bari bambaye imyambaro y'icyuma igurumana nk'umuriro, ifite ibara ry'ikigina n'iry'ubujeni. Amafarasi yari afite imitwe nk'iy'intare, ibinwa byayo bikaruka umuriro, umwotsi n'ubujeni. Nuko igice cya 3 cy'abantu kirarimbuka, kizize ibyo byorezo uko ari 3: umuriro, umwotsi n'ubujeni.
byarutswe n'ayo mafarasi. Koko rero ububasha bw'amafarasi buba mu minwa no mu mirizo yayo, kandi iyo mirizo yayo imeze nk'inzoka, ikagira amasonga atuma ibasha kugira nabi. Abantu rero bari basigaye badahitanywe n'ibyo byorezo ntibisubiraho ngo bareke ibikorwa byabo bibi, bakomeza gusenga ingabo za Sekibi, ibigirwamana bya zahabu cyangwa ibya feza, iby'umuringa, iby'amabuye cyangwa iby'ibiti bidashobora kureba, kumva cyangwa kugenda. Banze kwisubiraho ngo bareke ubwicanyi bwabo n'ubupfumu, ubukozi bw'ibibi n'ubujura bwabo. Umutwe wa 10. Nuko mbona undi mumarayika w'igihangange wamanukaga mu ijuru. Yari yambaye igicu, umukororombya uzengurutse umutwe we, mu maso he habengerana nk'izuba, n'ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro. Yari afite mu ntoki ze agatabo kabumbuye, nuko ashinga ikirenge cy'iburyo ku nyanja, icy'ibumoso agishinga ku isi, maze atera hejuru mu ijwi riranguruye atontoma nk'intare. Igihe ateye hejuru, inkuba ndwi zirahinda. Izo nkuba ndwi zimaze guhinda, nanjye uko nakiteguye kwandika, numva ijwi riturutse mu ijuru rimbwira riti, ubutumwa bw'izo nkuba ndwi ubugira ibanga ntubwandike. Hanyuma wa mumarayika nari nabonye ahagaze ku nyanja no ku isi, abangura ikiganza cye cy'iburyo akerekeje ku ijuru, maze arahira mu izina ry'uriho uko ibihe bizahora bisimburana iteka, waremye ijuru n'ibiririmo byose, isi n'ibiyirimo byose, inyanja n'ibiyirimo byose, ati nta gihe kizongera kubaho, ahubwo umunsi bazumva umumarayika wa 7 avugije akarumbeti ke, nibwo ibanga ry'Imana rizaba rigeze ku ndunduro, nk'uko yabimenyesheje abagaragu be b'abahanuzi. Nuko rya jwi nari numvise rituruka mu ijuru ryongera kumbwira riti, genda ufate igitabo kibumbye kiri mu kiganza cy'umumarayika uhagaze ku nyanja no ku isi. Nuko ndatambuka nsanga wa mumarayika musaba kumpa ako gatabo. Arambwira ati, kakire maze ukarye, mu nda yawe karagusharirira, ariko mu kanwa kawe hararyohera nk'ubuki. Mperako rero mfata ako gatabo ngahawe n'uwo mumarayika, maze ndakarya. Mu kanwa kanjye karyohereye nk'ubuki, ariko maze kukamira mu nda yanjye harasharirirwa. Nuko barambwira bati, ni ngombwa ko wongera guhanurira ibihugu, amahanga, indimi n'abami benshi. Umutwe wa 11. Nuko bampa ikibingo kimeze nk'inkoni yo gupimisha, bambwira bati, haguruka upime ingoro y'Imana n'urutambiro, ndetse ubare n'abahasengera. Ariko urugo ruzengurutse ingoro urwihorere nturupime, kuko rweguriwe amahanga azavuyanga umurwa mutagatifu mu gihe cy'amezi 42.
nzaha abahamya banjye babiri ubushobozi bwo guhanura mu minsi 260 bambaye ibigunira. Abo bahamya ni ibiti bibiri by'imizeti n'amatara abiri biri imbere y'umwami w'isi. Nihagira ushaka kubagirira nabi, umuriro uzasohoka mu kanwa kabo maze utsembe abanzi babo. Ni koko niharamuka hagize ushaka kubagirira nabi, niko agomba kwicwa. Bafite ububasha bwo gufunga ijuru maze ntihazagira imvura igwa mu minsi bazamara bahanura, bakagira n'ububasha bwo guhindura amazi amaraso, kimwe n'ubwo guteza isi ibyorezo bitabarika uko babishatse kose. Igihe bazaba barangije gutanga ubuhamya bwabo, igikoko kizamutse mu nyenga kizabarwanya kibatsinde maze kibice. Imirambo yabo izaguma ku kibuga cy'umurwa w'icyamamare witwa Sodoma na Misiri mu buryo bw'incamarenga, ari naho umwami wabo ubwe yabambwe. Abantu bo mu bihugu byose no mu miryango yose no mu ndimi zose no mu mahanga yose bazaza gushungera imirambo yabo igihe cy'iminsi 3 n'igice, kandi bababuze guhambwa. Nuko abatuye isi bazishimira urupfu rwabo bombi, banezerwe, bohererezanya amaturo, kuko abo bahanuzi bombi bari barababaje abatuye isi. Ariko nyuma y'iyo minsi 3 n'igice, umwuka w'ubugingo uturutse ku Mana uzabinjiremo maze bahaguruke. Nuko babashungeraga batahwa n'ubwoba bwinshi cyane, bumva ijwi riranguruye rituruka mu ijuru ribwira abo bahanuzi riti, nimuzamuke hano. Nuko bazamuka mu gicu bajya mu ijuru, abanzi babo babareba. Ako kanya haba umutingito w'isi ukomeye, igice cya 10 cy'umurwa kirariduka, maze abantu 7,000 bahitanwa n'icyo cyorezo. Nuko abarokotse batahwa n'ubwoba basingiza Imana yo mu ijuru. Icyago cya kabiri kiba kirahise, dore icyago cya gatatu nacyo kiraje bidatinze. Umumarayika wa 7 nawe avuza akarumbeti ke. Nuko amajwi yumvikanira mu ijuru avuga aranguruye ati, ingoma y'isi yeguriwe umwami wacu na Kristo we, akazima ingoma uko ibihe bizahora bisimburana iteka. Babakambwe 24 bicaye ku ntebe zabo imbere y'Imana, bagwa bubitse uruhanga ku butaka maze basenga Imana bavuga bati, turagushimira Nyagasani Imana yacu mushobora byose, wowe uriho kandi wahozeho, kuko wakoresheje ububasha bwawe buhebuje maze ugashinga ingoma yawe. Amahanga yari yarakaye, ariko uburakari bwawe buba ari bwo bwigaragaza. Ubu ni igihe cyo gucira urubanza abapfuye no guhemba abagaragu bawe b'abahanuzi, abatagatifu n'abatinya izina ryawe, abakuru n'abato. Ni igihe cyo gutsemba abarimbuye isi. Nuko ingoro y'Imana yo mu ijuru irakinguka, n'ubushyinguro bw'isezerano bugaragarira mu ngoro yayo. Ubwo haba imirabyo, urusaku n'imihindagano nk'iyi nkuba, umutingito w'isi n'urubura rukaze. Umutwe wa 12.
ikimenyetso gikomeye kigaragara mu ijuru. Yari umugore wisesuye izuba, ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye, naho ku mutwe atamirije ikamba ry'inyenyeri 12. Yari atwite kandi ariho atakishwa n'ibise n'imibabaro yiramukwa. Nuko ikindi kimenyetso kigaragara mu ijuru cyari ikiyoka nyamunini kandi gitukura nk'umuriro, kikagira imitwe 7 n'amahembe 10 n'amakamba 7 kuri iyo mitwe uko ari 7. Umurizo wacyo ushakuma igice cya 3 cy'inyenyeri uzihananturira ku isi. Icyo kiyoka rero gihagarara imbere y'uwo mugore wari wegereje kubyara kugira ngo giconshomere umwana ukivuka. Nuko abyara umwana w'umuhungu ugomba kugenga amahanga yose n'inkoni y'icyuma. Maze uwo mwana we ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo y'ubwami. Hanyuma uwo mugore ahungira mu butayu, aho Imana yamuteguriye umwanya kugira ngo abeyo agaburirwa mu minsi 1260. Nuko mu ijuru intambara irarota. Mikayeli n'abamarayika be barwana na cya kiyoka, nacyo kirabarwanya hamwe n'abamarayika bacyo, ariko ntibabasha gutsinda kandi ntibongera ukundi kugira umwanya wabo mu ijuru. Cya kiyoka nyamunini kirahananturwa. Ya nzoka ya kera na kare ariyo bita Sekibi na Sekinyoma, wa wundi uyobya isi yose. Nuko gihananturirwa ku isi hamwe n'abamarayika bacyo. Hanyuma numva ijwi riranguruye rituruka mu ijuru riti, ngiki igihe cy'ubucunguzi kirageze, igihe cy'ububasha n'ubwami by'Imana yacu n'ubutegetsi bwa Kristo wayo. Kuko kareganyi wahoraga arega abavandimwe bacu ku Mana yacu amanywa nijoro ahanantuwe. Nyamara bo bamutsindishije amaraso ya ntama n'ijambo babereye abahamya. Bemeye guhara amagara yabo kugeza ku rupfu. Kubera iyo mpamvu ijuru niryishime, namwe abarituye munezerwe. Naho mwebwe isi n'inyanja mwiyimbire, kuko Sekibi yamanutse abasanga n'uburakari bwinshi, kandi akaba azi ko ashigaje igihe gito. Ikiyoka rero kibonye ko gihananturiwe ku isi, kiruka gikurikiranye wa mugore wari wabyaye umwana w'umuhungu. Ariko wa mugore ahabwa amababa 2 nk'ayakagoma nini cyane, kugira ngo aguruke ajya mu butayu kure ya nzoka, ahantu yari yateguriwe ngo ahamare igihe n'ibihe n'inusu y'igihe agaburirwa. Nuko ya nzoka ivundereza ibintu bimeze nk'uruzi rw'amazi inyuma ya wa mugore, kugira ngo atwarwe n'imivu y'ibyo bizi. Nyamara isi iramutabara, ubutaka burabumbuka, maze bumira rwa ruzi ruvunderejwe na cya kiyoka. Kubera uburakari cyari gifitiye uwo mugore, icyo kiyoka kijya kurwanya abasigaye mu bamukomokaho, abubahiriza amategeko y'Imana kandi bagakomera ku buhamya bwa Yesu. Hanyuma kibunda mu musenyi wo ku nyanja. Umutwe wa 13. Nuko mbona igikoko kizamuka mu nyanja gifite amahembe 10 n'imitwe 7, kikagira kuri ya mahembe amakamba 10, naho ku mitwe yacyo hariho izina rituka Imana. Igikoko nabonaga cyasaga n'ingwe
amaguru yacyo ameze nk'ay'ikirura, n'urwasaya rwacyo ari nk'urw'intare. nuko cya gikoko gihabwa ububasha bwacyo, intebe yacyo n'ubutegetsi burambuye na cya kiyoka. umwe muri ya mitwe yacyo wasaga n'uwakomeretse bwo gupfa, ariko uruguma rwacyo ruhita rukira. nuko isi yose iratangara, ihita iyoboka cya gikoko. ubwo batangira kuramya cya kiyoka, kuko cyahaye cya gikoko ububasha, kandi baramya n'icyo gikoko bavuga bati, ninde wagereranywa n'iki gikoko, cyangwa se ninde washobora kukirwanya? nuko gihabwa umunwa wo kwirata no gutuka Imana, gihabwa n'ububasha bwo gukora icyo gishaka igihe cy'amezi 42. cyabumburiraga umunwa gutuka Imana no gutuka izina ryayo, ingoro yayo n'abatuye ijuru. gihabwa kandi kurwanya abatagatifujwe no kubatsinda. gihabwa n'ububasha ku miryango yose, ibihugu byose, indimi zose n'amahanga yose. nuko abatuye isi bose baragisenga. abo bose kuva isi yahangwa bafite amazina atanditswe mu gitabo cy'ubugingo cya ntama wishwe. ufite amatwi arumve. uwagenewe kubohwa azatabwa muri yombi byanze bikunze, n'uwagenewe kwicwa n'inkota azicishwa inkota. igihe rero kirageze cyo kugaragaza ubwiyumanganye n'ukwemera by'abatagatifujwe. nuko mbona nanone ikindi gikoko kizamuka ku isi. cyari gifite amahembe abiri nk'intama, ariko kikavuga nk'ikiyoka. cyakoreshaga ububasha bwose bw'igikoko cya mbere mu maso yacyo, kigategeka isi n'abayituye gusenga igikoko cya mbere cyari cyakize uruguma rwajyaga kugihitana. icyo gikoko cya kabiri gikora ibintu byinshi bitangaje, kugeza n'aho kimanurira ku isi umuriro wo ku ijuru, abantu bose babireba. bityo kiyobya abatuye isi. kubera ibyo bitangaza cyari cyahawe gukora mu maso y'igikoko cya mbere, kibwira abatuye isi kwimika ishusho yubahiriza cya gikoko cyari cyarakomerekejwe n'inkota, none kikaba ari gitaraga. nuko gihabwa ububasha bwo guha ubuzima iyo shusho y'igikoko cya mbere, ku buryo iyo shusho ibasha ubwayo kuvuga, maze igategeka kwica umuntu wese wanze gusenga ishusho y'igikoko. nuko abantu bose, abato n'abakuru, abakire n'abakene, abacakara n'abigenga, gihabwa kubashyiraho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa ku gahanga, kugira ngo hatagira umuntu n'umwe wemererwa kugura cyangwa kugurisha ikintu adafite ikimenyetso cy'izina ry'igikoko cyangwa umubare uranga izina ryacyo. ubu rero ni igihe cy'ubushishozi. umunyabwenge arasobanukirwe n'umubare uranga igikoko, kuko uwo mubare uhwanye n'izina ry'umuntu. uwo mubare ni 666. umutwe wa 14. nuko mbona ntama wari uhagaze ku musozi wa Siyoni, ari kumwe na ba bantu 144,000 bafite izina rye ndetse n'izina rya se ryanditse ku gahanga kabo. hanyuma numva ijwi riturutse mu ijuru rimeze nk'urusumo
rimeze nk'urusumo rw'amazi nyamwinshi y'inyanja cyangwa nk'umuhindagano ukaze w'inkuba. Iryo jwi numvise kandi ryari rimeze nk'indirimbo y'abacuranzi bakoze ku mirya y'inanga yabo. Baririmbaga indirimbo nshya bari imbere y'intebe y'ubwami n'imbere ya bya binyabuzima bine n'abakambwe, kandi nta wundi washoboraga kwiga iyo ndirimbo uretse ba bantu 144,000 barokotse mu isi. Ntibigeze banduzwa n'abagore, koko rero ni amasugi. Nibo bazaherekeza ntama aho agiye hose. Barokotse mu bantu nk'umuganura ugenewe Imana na ntama, kandi nta wigeze kubumva bavuga ibinyoma n'abaziranenge. Nuko mbona undi mumarayika wagurukaga mu kirere hejuru cyane, afite inkuru nziza ihoraho yagombaga gutangariza abatuye isi, abantu bo mu mahanga yose, mu miryango, mu ndimi zose no mu bihugu byose. Yavugaga mu ijwi riranguruye ati, nimutinye Imana kandi muyihe ikuzo, kuko igihe cyayo cyo guca urubanza cyageze. Nimusenge umuremyi w'ijuru n'isi, inyanja n'amasoko y'amazi. Ubwo hakurikiraho undi mumarayika wa kabiri aravuga ati, iraridutse Babiloni, wa murwa w'icyamamare, yo yuhiye amahanga yose divayi y'ubuhabara bukomeye bwayo. Hanyuma undi mumarayika wa gatatu arabakurikira, maze avuga mu ijwi riranguruye ati, niba hagize usenga igikoko n'ishusho yacyo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo ku gahanga cyangwa ku kiganza, uwo nawe azanywa kuri divayi y'uburakari bw'Imana yatsutswe idafunguye mu nkongoro y'uburakari bwayo, maze azababarizwe mu muriro n'amahindure imbere y'abamarayika batagatifu n'imbere ya ntama. N'umwotsi w'umuriro bazababarizwamo uzahora ucumbeka uko ibihe bizahora bisimburana iteka. Ntibazagira ikiruhuko ku manywa na nijoro, abasenga igikoko n'ishusho yacyo, n'umuntu wese uzashyirwaho ikimenyetso cy'izina ryacyo. Igihe kirageze cyo kugaragaza ubwiyumanganye bw'abatagatifujwe bakomeye ku mategeko y'Imana no kukwemera muri Yezu. Nuko numva ijwi riturutse mu ijuru rirambwira ritandika, hahirwa guhera ubu abapfiriye muri Nyagasani. Ni koko wari Roho w'Imana ubivuga, nibaruhuke imibabaro yabo, kuko ibikorwa byabo bibaherekeza. Nuko ngo ndebe, mbona igicu cyererana n'uwari ukicayeho agasa n'umwana w'umuntu. Yari atamirije ikamba rya zahabu ku mutwe, afite mu kiganza umuhoro utyaye. Hanyuma undi mumarayika asohoka mu ngoro, maze arangurura ijwi abwira uwari wicaye hejuru y'igicu ati, cyamura umuhoro wawe maze usarure. Isaha yo gusarura irageze, kuko imyaka y'isi yeze. Nuko wari wicaye hejuru y'igicu arekurira umuhoro we ku isi, maze imyaka y'isi irasarurwa. Hanyuma undi mumarayika asohoka mu ngoro yo mu ijuru, nawe yari afite umuhoro utyaye. Undi mumarayika wari ufite ububasha ku muriro aturuka ku rutambiro, maze avuga aranguruye ijwi abwira uwari ufite umuhoro ati, cyamura umuhoro wawe utyaye, maze ugese amaseri y'umuzabibu w'isi, kuko imbuto zawo zihishije. Nuko umumarayika arekura umuhoro we ku isi, agesa amaseri y'umuzabibu w'isi, akayanaga mu rwengero runini rw'uburakari bw'Imana,
maze yengerwa hanze y'umujyi. Nuko mu rwengero hasohokamo imivu y'amaraso, arasendera kugera ku minwa y'amafarasi, kandi akwira ahantu h'amasitadi 1,600